banyarwanda banyar kazi nshuti bakunzi burubuga biza tubireba turabasuhuje turi gata, kwa gatanu tariki neshanu ukwezi kwa gatatu umwaka wibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro biza tubireba tugaceceka ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga biza tubireba mukakigezwaho nanje jeane pomsene mpuramusanga nhuti muduteze amatwi tubibutse ko iki kiganiro twagiteguye mu rwego rwo gushishikariza abanyarwanda gucika ku muco mubi wo kurebera no guceceka amahano ndetse n'andi makosa yose akorwa mu muryango nyarwanda cyane cyane ko twasanze uko kurebera no guceceka ari byo byagiye bituma igihugu cyacu u rwanda kigwa mu kangaratete inshuti muduteza amatwi ikiganiro cyacu cy'uyu munsi twagihaye inyito ngufiya igira iti ukuri gushirira muri comment banyarwanda kazi nk'uko mubyibuka mu mpera z'icyumweru gishize umwe mu miryango mpuzamahanga wakoze urutonde rw'ukuntu ibihugu bikurikirana mu kugira abaturage bishimye benshi mu banyarwanda batunguwe no kubona urwanda rwongera kugaruka mu myanya ya nyuma y'ibihugu bifite abaturage bishimye mu gihe ubutegetsi bw'u rwanda bwirirwa buvuga ko rwose abanyarwanda bashobora kuba ari bamwe mu baturage babayeho neza banezerewe kurenza abo mu bindi bihugu tubibutse ko kandi uh, ruje kuri uyu mwanya nyuma y'izindi nshuro eshatu zabanjije aho nabwo rwagiye ruza rimwe na rimwe rukurikiwe n'igihugu kimwe ubundi rukurikiwe n'ibihugu bitatu ndetse n'ubu ngubu inyuma yarwo hakaba hari ibihugu bitatu hari zimbabwe hari afganistan hakaba lebanoni banyarwanda banyarwandakazi y'inchuti muduteza amatwi ndagira ngo mabwire ko ubu turimo dukora iki kiganiro hari amakuru dufite tukirimo gutohoza neza tutahamya muri kano kanya ariko agaragaza ko urwanda kugira ngo ruze kuri uyu mwanya nabwo bishobora kuba byararusabye ngo gutanga ruswa gutanga ruswa kugira ngo byibuze barubabarire inyuma yarwo hagire ibindi bihugu bihaza chokuba, vitatu, viviri, mu minsi ishize twakoze ikiganiro kuri iki kibazo cyo kuba urwanda ruza mu bihugu bitatu bibiri bine bya nyuma mu kugira abaturage bishimye ni ukuvuga rwo uhereye inyuma ni kane mu kugira abaturage wuzuye umubabaro ibi rero ntitubigarukaho kubera ko twarabivuze kandi benshi mu banyarwanda cyane cyane abakorera ku maradiyo haba mu gihugu haba no hanze babivuzeho usibye umunyamakuru umwe gusa bita kensi bumvikane avuga ko abanyarwanda bishimye nta wundi munyarwanda n'umwe wigeze ugaragaza ko iyi raporo yaba yaribeshyweho ibi byari bivugirwa ku maradiyo gusa cyangwa kuri shene za youtube ariko hari hasigaye kumenya icy abanyarwanda babitekerezaho nyuma yuko rero abantu benshi bavugiye kuri shene za youtube abandi ku maradiyo bavuga bati rwose uyu mwanya turawukwiriye leta y'u rwanda yirukiye ku kinyamakuru igihe yerekana ukuntu u rwanda abaturage bishimye ko bashyiriweho gahunda zibafasha ko bashyiriweho gahunda zitandukanye zituma bashobora kubaho mu munezero hanyuma rero cyari igihe cyo kumenya icyo abaturage basanzwi batekereza kuri iyi raporo minisitiri gatabaza binyujije mu kinyamakuru igihe yagerageje gusigiriza cyane ariko biranga bifata ubusa ndetse ikinyamakuru igihe nticyanyurwa kirongera kijya kwitabaza amafoto y'abana bo muri kongo barimo b'isekeri iyi foto iriho nimuyitegereza murabibona ko abana atari abanyarwanda kuko abana b'abanyarwanda byabasabaga ibintu bibiri kugira ngo batugaragarize abana b'abanyarwanda byabasabaga ko bajya kuri green hills bakazana abana bo mu mbyeyi baseka cyane bishimye abo rero nubwo bari kubambika imyenda yacikaguritse ubwabyo umubiri wabo imisatsi yabo uko bameze byari kugaragaza ko ari abana bo mu mbyeyi batuzaniye iyo rero bajya gushaka abana bo mu cyaro cy'u rwanda bamwe bajya ku ishuri bakabwirirwa abandi bari hanze abo ntago byari gukunda ntago bari kubabona baseka byabaye ngombwa rero kwiyambaza abana bo muri repubulika ya demokarasi ya kongo niyo aya mafoto mureba bayakubiseho ubundi si ugushishimura barandika bati murebe hakozwe ibi ibinibi ndetse mbibutse ko mbere yo gushyiraho iyi foto babanje gushyiraho ifoto y'umugore uhetse umugabo we barimo baseka n'umugabo uhetse umwana barimo baseka ariko nyuma abantu barabyamagana baravuga bati ibi bintu ntabwo ari byo ko kwirukankira rero kuri iyi foto y'abana b'abanyekongo aba ariyo bazana reka rero tudatinze tujye mu bitekerezo turebe icyo abanyarwanda bagaragarije ubutegetsi bwa arapiyefu inkotanyi mbibutse ko ikiganiro twakise ngo ukuri gushirira muri komenti ushobora gutegeka abanyarwanda ngo nibajye kuri radiyo rwanda bavuge ko igihugu gitenga kubera ko ubu bareba bakavuga ibyo wifuza ariko niwibeshye ukabishyira ku cyangwa kurundi rubuga nkoranyambaga bazakubwira ibiri mu mitima yabo ntabwo turi busome comment zose ariko muri comment zisaga 13 zanditswe kuri iyi nkuru komenti zirindwi zonyine ni zo zinyuranya na kiriya cyegeranyo cyakozwe ku kigero cyo kwishima kw'abanyarwanda kaduhere kuri uyu muntu witwa cyangwa se wiyise ivubi yagize ati muransetsa abo bayobozi musaba gufata ingamba nabo ni abanyarwanda wahasanga nabo bari mu batishimye shitingi uteze amatwi ahangaha uyu ivubi yasubizaga ikinyamakuru ndetse asubiza minisita agatabazi wasabye abayobozi b'inzego z'ibanze isibo umudugudu akagari n'umurenge ngo gukurikirana ikibazo cyabagituma ngo hari bake mu banyarwanda batishimye ivubi rero yamusubije agira ati muransetsa abo bayobozi musaba gufata ingamba na bo abanyarwanda wasanga nabo batishimye ntabwo ari wasanga abishimye bari yo bari ariko bayobozi b'isibo saba akagari saba umudugudu gusa aba nabo umuntu yabashyira mu gatebo ka bagenzi babo b'abaminisitiri n'abadepite n'abasenateri ndetse n'abasirikare bakomeye kuko bagendera kuri ya mvugo ivuga ngo umuntu wese akama izaragiye bityo ku rwego rwabo rw'isibo umudugudu n'akagari ndetse kugera ku murenge bakamura abaturage ni bamwe mu batuma aba baturage barushaho kugaragaza umubabaro kadukurikizeho uwitwa suleiman berik suleiman berik yagize ati ko mutavuze ku bwisanzure mu gutanga ibitekerezo muri politike no ku buyobozi mu rwanda hari igitugu nawe ubwawe wanditse iyi nyandiko ubwo yabwiraga umunyamakuru w'igihe nawe ubwawe wanditse iyi nyandiko ntutubeshye ntabwo wisanzuye duciye ubwenge dukurikizeho uwitwa amahoro yanditse ati ibituma abaturage batishima se wabibara ati nta kintu na kimwe usanga leta itivangamo cy'umuturage kandi wavuga ukabizira ngaho aragibi kwivanga mu miyoborere ubu se adeperi mwageneye ubuyobozi muragira ngo irishimye reyonsiporo se yagenewe abayobozi muragira ngo irishimye abamburwa amasambu yabo se muragira ngo barishimye imisoro y'inyongera aho kugabanywa se muragira ngo abo baturage bazishima abantu barashize niko arangiza avuga ati abantu barashize tadukurikizeho wiyise rutuku cyangwa se witwa rutuku yagize ati turababaye pe ripoti niyo ijana ku ijana ahubwo ni uko kwigaragambya bitemewe ubundi twakagiye mu muhanda uyu wise umusomyi yagize ati ba nyiramaso nibarebe kandi basome neza na ba nyiramatwi bumve neza naho ndi umunyarwanda cyangwa se wise ndi umunyarwanda. yagize ati umwanya twahawe niwo rwose pe Nkunda igihugu ariko nta bwisanzure buhari bwo gukora icyo umuntu yifuza imisoro ntiyagukundira aho usoreshwa ku nzu utuyemo mituwele de sante kivuze kuko wigurira imiti ni byinshi nta wabivuga ngo abirondo naho uwitwa riri yagize ati ntubu umuriro reg noneho igeze kuri magana atanu aho bucyera turava mu batishimye ahubwo tujye mu barira uyu witwa Tabara yagize ati wakwishimira iki iterambere rya mbere ni mu nda ubuse gusorera ingarigari wahawe na sogokuru nibyo byagushimisha umuntu asigaye abayeho afite ubwoba bwo gutunga isambuye kuko bingana no gufata kred ya bank naho uwitwa diedone hakiza yezu yagize ati erega uburyo bworoshye bwo kuvugwa neza ni ugukora no kugira neza naho ubundi biriho biravugwa da uyuwe witwa karemera jo yagize ati mufata rusesabagina washinze umutwe w'iterabwoba na sankara mukabakatira imyaka makumyabiri n'itanu mwafata umwana uri gucuruza urumogi mwemeye ko rurimo umuti mwanatangiye no guhinga kandi rwemewe muri bya bihugu byishimye USA canada na n'adaralante mukamukatira igifungo cya burundu ntari nakomeza murumva ko uyu nguyu karemera jo atewe agahinda nuko sankara narusesabagina batakatiwe burundu aha namubwira ko uwo mutima atari mwiza kandi rucira rugatwara nyoko. ubwo wifuriza abandi gufungwa burundu ku byaha uzi neza ko ari ibihimbano ejo ushobora gushiduka ari wowe byagezeho cyangwa byageze ku bawe naho kuba hari abana bafatirwa mu makosa bagakatirwa burundu byo ni akarenganyu yakomeje agira ati umuntu uvuye mu bukwe yasomye agapeti yasomye agapeti kamwe mukamufunga icyumweru cyose nkaho mwaka amande mukamurekura akitahira murafatana abantu amavuta yo kwisiga mudukubo ashyiramo umukorogo mukabaca amande ya miliyoni eshatu cyangwa igifungo cy'imyaka ibiri ngo ni uko hizegiserensi yavuze ko atari meza taransiporo yari itunze abantu barenga barenga ibihumbi mwayeguriye abantu batatu gusa ni byinshi bituma tutishima n'iyo tubigerageje mufungaho twishimiraga igitaramo kigatangira igitaramo kitaratangira arangiza agira ati shame on our registration system naho uwitwa rwanda burundi brothers yagize ati wapi abaturage bo hasi bamerewe nabi na pe namwe murakora iyo risarchi muzobimenya gusa mumenye ko abaturage bahangayitse naho ubusanzwe naho mu basanzwe cyangwa abo hejuru nta kibazo barakize pe uwitwa davide munyeshuri yagize ati muri iki gihe turibaza ikigenderwaho ngo abaturage bamwe bahabwe ingurane y'amafaranga y'ibyabo ni gute kacyiru bahabwa amafaranga gacuriro muri muri akaruvusha bagahabwa amafaranga k'ibiraro ya kabiri muri nyarutarama bagahabwa amafaranga nyamara k'ibiraro ya mbere kangondo ya mbere na kangondo ya kabiri bakimwa amafaranga kandi ari bo babariwe mbere y'utwo duce navuze haruguru ese itegeko rireba bamwe gusa musome itegeko ryo kwimura abantu ku mpamvu z'inyungu rusange rirasobanutse neza iyo umuturage agusaba kubahiriza itegeko ari wowe warishyizeho cyangwa wagakwiye kuryubahiriza ukaba ari wowe uriho nyora nta muba mwumvamo none ngo umuturage arishimye arimo guhatirwa ibitajyanye n'umutungo we kugera aho umuturage ateza ibye kuri make akabihomba leta irebera ikemera ko umuturage yangara ku gasozi n'umuryango we leta igiye kwikorera umutwaro imbere aha itatekerezaga banyarwanda banyarwanda kazi mbibutse ko turi mu kiganiro biza tubireba tugaceceka ni ikiganiro twabateguriye mu rwego rwo gushishikariza abanyarwanda gucika ku muco mubi wo kurebera no guceceka cyane cyane ko uko kurebera no guceceka ari byagiye bituma igihugu cyacu u rwanda kigwa mu kangaratete inyito ngufi ya y'uyu munsi twayise ngo ukuri gushirira muri komenti aha uwitwa david munyeshuri yasubije minisitiri gatabazi ndetse n'ikinyamakuru igihe bagerageje kwerekana yuko ngo umuturage yahembwaga ibihumbi cumi muri mirongo cyenda na kane ngo none ubu ngubu akaba ageze ku bihumbi mirongo inani cyangwa ijana ngo wahembwaga ibihumbi magana abiri ngo ageze kuri magana atatu ariko david yabasubije agira ati igereranya ryifashishijwe rirananiwe cyane mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane ayinjiraga yose yari afite agaciro ugereranyije n'ubu ifaranga ry'igihugu ryataye agaciro kuko iyo amafaranga afite agaciro ibintu bigura make yata agaciro bikagura menshi atanga na kane umugati waguraga amafaranga itanu none mu na na kabiri umugati uragura amafaranga 15 muri mirongo na kane pariseli yaguraga ibihumbi ijana none ubu ngubu arashaka pariseli yo guturamo akaba adashobora kuyibona munsi y'amafaranga miliyoni makumyabiri niba umuturage ageze aho avugira mu nteko rusange yicayemo n'abadepite ko afite ubushobozi yakweguza abadepite bose kuko ntacyo bamariye umuturage ntacyo mwumvamo niba mu kwimura niba mu kwimura abaturage ku mpamvu z'inyungu rusange habamo irobanura bamwe bagashyirwa mu mucyo nakwita akato kugeza n'aho amategeko yirengagizwa nkana ntacyo mubonamo nyarutarama habaye iciro ry'imigani inzego zose zitarebera kuva muri 017 na, na kabiri abaturage bataka bagaragaza akababaro kabo inzego zose zica amatwi warangiza ngo abaturage barishimye ahubwo bakagombye kuba kutishima kwabo bagerekaho n'amarira bikagaragarira buri wese uwitwa fulgence yagize ati nk'ubu mubazi ya moto imaze koko n'ubundi twishyuraga kashi ahubwo amafaranga yacu yigira mu mufuka w'uwo muhinde wayizanye abaturage twe dutega moto twigeze tugaragaza ko dufite ikibazo cya mubazi twigeze tugaragaza ko dufitanye ikibazo n'abamotari cyo kutumvikana uwo muntu wazanye mubazi ni umusahuze umuntu arajya muri gare agategereza royo cyangwa kebiyesi wajya gutega moto ngo mubazi taransiporo yabaye monopole ubwo se wakwishimute uwitwa niwe cyangwa se wiyise niwe we yagize ati yewe ntacyo mvuze ntiteranya wowe yahigimye kandi ngo burya nuhigimye abavuze niko mu kinyarwanda bavuga naho uwitwa ndi munyarwanda yagize ati bazishima uutaha mugani wa za butike zivuga ngo ideni nejo tubibutse ko ikiganiro twakise ngo ukuri gushirira muri comment uwitwa bruno yagize ati iyi raporo iravuga ukuri rwose nawe se iyo umuntu akandagisha ikirenge ku butaka bw'u rwanda ahita atakaza furidomu kubaho mu bwoba iterabwoba n'ibindi kongo Kenya Uganda Burundi tanzania hose ushobora kunenga ibitagenda neza mu butegetsi bigafatwa nk'ibisanzwe nk'ibitekerezo byawe mu rwanda wabizira ahubwo iyo bagira u urwanda urwanyuma ku isi buyoboye rwose aravuga ati rwari rukwiye kuba urwanyuma ariko nkuko dutangira twabibabwiye hari amakuru turimo guperereza avuga ko n'ubundi rwaba rwaratanze ruswa kugira ngo be kurugira urwanyuma ni amwe mutekereza aho umuntu atanga ruswa ariko abayakiriye bakagoragoza bakareba ahantu heza bamushyira bagasanga nta handi ari muri bane ba nyuma yatanze ruswa mujye mwumva ko ibyo bintu bikomeye uwitwa pascal yagize ati abanyarwanda benshi ntago bishimye kandi murabizi neza ndetse n'impamvu murazizi ni uko muba mwigiza nkana erega kwishima ntawubitera mu muntu ku ngufu ntabwo wahungira abaturage ukabatera ubwoba ukabafunga umunwa nta mugabo ukivuga mu rugo rwe icyene no kwikanyiza. biri hose ukwikubira imirimo kwa bamwe nka ukwikubira imirimo kwa bamwe nko muri taransiporo n'ibindi monopole yashinze imizi kandi taransiporo yari itunze imiryango myinshi itekinika mu nzego hafi ya zose kuba ubutunzi bw'igihugu buri mu bantu bakeya kandi usanga bafitanye amasano ng’ibyo ibituma abaturage batishimye naho kuvuga ko umuturage amafaranga yinjizaga mbere ya kane yari amadorari 12 ni ukwibeshya cyane kuko icyo gihe isukari nko muri gatanu ikiro kimwe yari amafaranga 10 primus yari amafaranga 5 ikiro cy'ubugari cyari amafaranga 8 umushahara wmwarimu wubakaga inzu nta bwoba bwari buri mu baturage umuntu yakoraga ubucuruzi ashaka uko ashoboye nta ntawe umuhutaza ubuzima bwari bwiza nta kwishishanya n'ibindi n'ibindi uyu nguyu akaba ari uwitwa pascal naho uyu witwa rwanda rwiza yagize ati hari ibyagezweho turabyemera ariko hari inzira ndende umuturage akeneye kubaho yishimye icya mbere ese urubyiruko rwasoje kaminuza segonderi bamaze imyaka icumi batarakora nibyo bize barabyibagiwe umuntu ni ukujya muri pansiyo atarigeze akora ubwo yakwishima ate icya kabiri gahunda ngo ni ukwihangira umurimo wawuhangisha iki amafaranga bahangisha uwo murimo ari he umuntu araba mu mwanya w'ubutegetsi imyaka makumyabiri akananirwa kwihangira imirimo umunyeshuri umaze imyaka makumyabiri adakora uva arangije kaminuza cyangwa se gonderi niwe uzabasha kwihangira imirimo bigakunda kwimurwa ahantu bavuga ngo ntihemewe guturwa abaturage ntibahabwe ingurane bagahabwa inzu zitajyanye n'umutungo yari afite ibyo byatuma wishima imisoro iri hejuru cyane mu bucuruzi ku bukode bw'amazu ibyo byose byatuma wishima ibiciro by'ibiribwa iby'amazi n'umuriro byose biri hejuru wakwishima ute Ivuka mnaka, ir, imirimo ivuka buri mwaka imirimo ivuka buri iracyara imike ikikubirwa nabo mu miryango y'imbyeyi mwerure mubwire abanyarwanda ko mwacunze igihugu bigatuma ifaranga ryacyo rigwa ibi byose byagiye bituma imiryango ibana nabi za ziba nyinshi inzara iratera imyiryane n'urwangano ubukene abana badakurira mu miryango ibyo byose byatuma bishima bate dukomereze ku witwa itubabarire weri we yisekeye arangije aravuga ati ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye naho anastase yagize ati uwihaye kudefanda iyi raporo yikiniraga yihaga ihumure aragira ati ndumiwe koko iyo ubona usorera inzu utuyemo ugasorera ikibanza wahawe kandi wenda utagikora wakwishima ute uzi ko mu rwanda nta muntu ugicuruza ufite igishoro kiri munsi ya miliyoni eshanu ngo bikunde kubera imisoro iri hejuru reba ukuntu amashuri ahenze warangiza ngo turishima ntibagabanye ubwinshi bwa monopole naho ubundi dukomeje kumirwa kandi umukuru w'igihugu cyacu turamukunda ariko umenya atazi ibyo byose haya uyu nguyu we n'urwenya ndabifata nk'urwenya anastasiyo yagize ati umukuru wacu w'igihugu cyacu turamukunda cyane kandi umenya atazi ibyo byose abiyobe watese anastasiyo ariko ni igitekerezo cyawe gusa wagaragaje ko mu rwanda ubuzima bugoye kugeza ubwo umuntu ufite miliyoni eshanu adashobora kubona icyo acuruza kubera imisoro iri hejuru ukuri gushirira muri komenti naho uwitwa baza umutima yagize ati kugeza ubu si ndabona impamvu yatera abanyarwanda kwishima mu gihe ibibashishimura ari byinshi baza umuti aragira ati ibishishimura abanyarwanda ni byinshi bakwishima bate naho witwa uranzi cyangwa wita uranzi yagize ati naho kwishima mu rwanda bizava mu gihe hakiriho amategeko arenganya igitsina gabo agatuma bahorana ubwoba ubu abagore bamwe basigaye bahimbira abagabo ibyaha bitabayeho kandi bagashyigikirwa bikitwa ihohoterwa akazisobanura afunze kandi arengana ibyo byose rero ni bimwe abanyarwanda bakomeje kugaragaza bituma batishima mbibutse ko muri mesaje ijana na mirongo itatu na zingahe mesaje umunani zonyine ari zo zivuga ko iriya raporo atari uwitwa gasabo yagize ati byonyine kuba leta yiyemerera ko amagereza yuzuye ku kigero cy'ijana na mirongo ine ku ijana ubwo bumenye ko ari magana abiri mirongo itanu ku ijana abajene bafungirwa kwa kabuga iwawa ubushomeri mu rubyiruko ingamba za kovide zari umurengera ribu ifunga icyo ibonye cyose kugeza no ku muturage uri mu kwicururiza nyabugogo polisi yo mu muhanda igeze n'aho ikora rekavari nk'urwego nk'urwego rushinzwe umutekano ntabwo byatuma umuturage yishima gasabo yongeye agira ati ese kuki iyo batangaje u rwanda neza mukoma amashyi batangaza intege nke mukajya kwisobanura aho aho kwicara hasi ngo musesengure munakosore ibitagenda naho uwitwa mcdonal yasetse cyane yatangiye yate ariko se wa munyamakuru we ninde wakubeshye ko kubaho utishimye biterwa n'intambara gusa igihugu cyacu gifite sisteme itatuma witsa uko kiyobojwe igitugu umugore cyangwa umugabo mu bana cyangwa abana wibyariye ntimubashe kuganira mwisanzuye ngo bitazamo ko wakomye rutenderi witwa f baby we yagize ati izi komenti zifite icyo zisobanuye abo bireba bakwiye kwikosora naho witwa alawi cyangwa se wiyise alawi yagize ati ubutabera bw'u rwanda buzambije abanyarwanda bubaka amasambu yabo amapariseri ngo bari gucimanza imanza abategetsi bakuru nibatabare rubanda inkiko zimazeho rubanda ibyabo urajya kuburana ubutaka wo muburana agatangaruswa umucamanza agategeka ko bakwambura ibyawe abacamanza bo mu majyaruguru abo mu burengerazuba abakuru ntibahaguruke babikurikirane naho uwitwa imanzi yagize ati “Abavuga ko iyi raporo yakozwe nabi babishingira kwe abayikoze barebye ku buzima abanyarwanda babayemo setu ibindi mutubwira ntibiribwa cyangwa ngo byishyurire abana amashuri wabeshya abakecuru n'abakarani batize abizewe babibona iki ni uko iyo haje raporo ituvuga neza tujya mu birere ariko haza itugaragaza isura ukuntu kudasa neza tukerekana ko batubeshyira ubundi kujorwa byakagombye kudutera imbaraga zo gukora cyane tugakemura ibitagenda neza Banyarwanda abanyarwandakazi ndarushe namwe mujye kwirebera ibitekerezo by'abanyarwanda ariko mbibutse ko muri komenti ijana na mirongo itatu n'esheshatu komenti umunani zonyine ni zo zavuze ko iyi raporo atari ukuri izindi zose ziremeranya nayo leta y'u rwanda ivuga ko abanenga imikorere yayo ari abanyepolitike bari hanze y'u rwanda barwanya ubutegetsi ariko se ubu tuvuge ko aba bose bakoze komantere ari abari hanze komantere zabo ubwazo ziragaragaza ko ari abaturage bari mu gihugu ukuri gushirira muri komenti bigeze aho abaturage babwira arapiyefu inkotanyi uko bayibona aho igejeje u rwanda ureke bya bindi usanga abantu bivugisha ngo aho arapiyefu tugejeje aho nyakubahwa perezida wa repubulika tugejeje umunyarwanda ya jimu mugana ingo intumva intumva irira ku muziro niba arapiyefu yifuza kubana n'abanyarwanda igihe kinini ni nikosora ibyo bayibwira naho kwigira ingumba y'amatwi nta kintu na kimwe byazayigezaho Banyarwanda abanyarwandakazi inshuti mwarimu dukurikiye reka dusoreze ikiganiro cyacu ahangaha tubashimira umwanya wanyu muduha tubasabe mukomeze mukore komantere ku biganiro byacu mukore sheya kandi tubasabe mukomeze mukore sabusikaribe cyangwa se sabone kugira ngo turusheho gukomeza kwagura umuryango nyarwanda ushyira mu gaciro abashaka kuduha ibitekerezo mutwandikiye kuri imeri yacu nkorane po arubaze gimeli pome komu mugire umugoroba mwiza